Uyu munsi ngiye kwasona filime y'Amerika yasohotse mu 2011 yitwa Final Destination igice cya gatanu. Murakaza neza kugasobanuye Samari. Dutangira na Bisagara ku kiraro. Oka nyine bita Jomba Sami mu kigisebe atangira kumva ibintu atazi gusa bagenzi be batari kumva. Sama kiri kwibaza ibintu biri kumubaho, imbere y'icyo cyahise gitangira gusaduka. Sama n'ubwoba bwinshi atafata ukuboko Sheriwe Mori barasohoka. Bakimara gusohoka, Peter nahise aza bakurikiye. Sageze hanze abona Sheriwe kandi sahagaze hakurya y'ikiraro ari gusaba ubufasha kuko hano yari ahagaze yari agiye kuriduka. Peter yahise atangira gushaka inzira yamugeza kuri Sheriwe gusa bitunguranye kandi Sama yari ahagaze arariduka maze aragenda hejuru y'igisongo gihita kimwica ako kanya. Sama yahise afata inshuti ye Peter ngo bahunge. Isaac nawe wari muri toilette avuyemo asanga bisi ari usigayemo wenyine ahita amanukana nayo iramwica. Sama arimo yirukankana na Mori yageze imbere asanga ikiraro kiri gucikamo kabiri. Sama adatinze ahita yambutsa Sheriwe gusa agiye kwambuka yumva ijwi rya Olivier riri gutabaza ahita asubira inyuma ajya gukiza Olivier wari wabuze rinete ze. Sama yahise afata Olivier ajya kumufasha nawe kwambuka ikiraro. Olivier utari uri kureba neza agezemo hagati ikiraro gihita gitangira kunyeganyega bituma Olivier agwa mu mazi ubwo amahirwe y'imodoka nayo imusangamo ihita imwica ako kanya. Ku rundi ruhande batwerekana atanu bahunga agakubitwa n'urusenga rugahita rumwica maze manager yaburaga gato nawe ngo ahubuke Godoy iramutwika bituma ahubuka mpaka apfuye. Peter na Sam nabo aho bari bahagaze hatangiye kuriduka basimbukira ku kiraro cyo hakurya gusa kubw'amahirwe make umuyaga utangiye kunyeganyeza ikiraro bariho bituma imodoka ari kureba ibyuma n'amabati birekura bikica Peter maze nibatiritariza camo Sam kabiri bahita badusubiza muri bisi duhita tumenya ko ibintu byose tumaze kubona Sam yarimo abyerewe. Ako kanya bisi yahise ihagarara intebe Jomba Sam nk'uko yabonye mu iyerekwa. Televiziyo na radio nabyo bitangira kwihindura neza nk'uko Sam yayibonye. Sam yahise aburira abagenzi barangije afata ukuboko Sheriwe barasohoka. Agisohoka kuko ageze hanze atangiye kubona ibintu byose yabonye mu iyerekwa biri imbere ye. Inshuti ze nyinshi nazo zahise zizazamo kurikira ngo zimusubize mu modoka gusa zose zikigera hanze zumva umuyaga mwinshi uri gutegesa ikiraro bituma ikiraro gihita gitangira gusaduka. Bose batajuraje bahise batangira gukurikira Sam maze baragenda bahungira ku gice kimwe cy'ikiraro ikindi gihita kigwa mu mazi cyica abari bagisigayeho bose. Twihuse Sam yahise ajyanwa kuri polisi ajya kubazwa uburyo yamenye ko ikiraro kirasadukamo kabiri gusa Sam abwira Fande ko yagize iyerekwa ko nta bundi busobanuro afite. Ako kanya yahise yinjira wungirije Afande arangije amubwira ko ikiraro cyubatswe nabi ko ibyaha byose byatewe n'umuyaga. Afande arangije arekura Sam gusa amubwira ko atamwizeye ko azakomeza kumucungisha ijisho. Ku munsi ukurikira batwereka abakozi bose baje gushyingura bagenzi babo. Peter n'abagenzi bahita batangira kubaza Sam uburyo yamenye ko ikiraro kirasadukamo kabiri gusa nabo babwira ko nta busobanuro abifitiye. Nyuma yo gushyingura Sam na Peter bahuye n'umugabo batazi. Umugore arangije arahindukira ababwira ko urupfu rudakunda abantu ararwitambira. Arangije arongera ahindukira avugiriza arigendera. Sam na Peter basigaye babyibazaho gusa nabo ntibabitindaho. Kuri uwo mugoroba batwira kandi Sanga kujya muri gym abwira Peter ko atameze neza gusa Peter kuko azi ko amarushanwa ya Sheriwe yegereje ahita atangira kumutera imbaraga amubwira ko agomba kwitoza bwa nyuma. Kandi akimara kumva amagambo ya Sheriwe yahise yinjira muri gym arangije aragenda abwira coach we ko muri gym hashyushye cyane amusaba ko bacana za condition. Umutekinisiye yahise acana za condition gusa ntiyamenya ko zifite ikibazo kandi nawe agiye gutangira imyitozo yumva umuyaga udasanzwe gusa ntiyabitindaho yikomereza imyitozo. Nyuma y'akanya atwika iburo riva kuri ya condition rikagorana kandi arimo yitoreza kubw'amahirwe kandi arangiza imyitozo ye atari kandagiyeho gusa atangira kwerekeza mu nzira irimo urusinga rwari mu mazi yavaga muri ya condition. Inshuti ya kandi yahise imuhagarika mu isume ngo yihanagure ibyuya amaze kwihanagura ibyo yajugunye imbere yayikandagiraho gusa ntiyamenya ko isume imukijije urupfu rw'amashanyarazi. Kandi yahise yurura bare yikomereza imyitozo ye gusa nyuma y'akanya umwe mu bakobwa aza gukandagira kuri rya buro maze umukobwa aragenda guhira ifu. Ifu nayo irazihuma kanyitsi mu maso bituma kanyitsi agwa nabi bimuviramo gupfa. Peter n'agahinda kenshi yahise atangira kwicuza icyatumye ateza Sheriwe kujya muri gym maze inshuti ye Sam iraziramuhumuriza. Sam arangije abona na cya kigabo bahuriye ku irimbi gusa arebye hirya yongeye guhindukira ahita akibura. Ku munsi ukurikira batwereka Peter ari gusangira inzoga n'abagenzi be agira ngo yibagize urupfu rwa Sheriwe. Barangije batwereka na Isaac ari ku meza y'abagenzi bapfuye arimo ashakisha ibintu byo kwiba. Muri ako kanya Isaac yahise abona itike yo kujya kwikoresha massage. Isaac n'amatsiko menshi ahita ajya kuri adresi gusa atungurwa no gusanga hari umukecuru uri kumukorera massage. Nyuma massage tekeza kaya mukira inshinge zigabanya uburibwe. Cyo cyaranje amubuza kwinyeganyeza amubwira ko agiye gusohoka. Kwaragaruka nyuma y'iminota 30. Nyuma kanya umukecuru asohotse, ibura icyo cyari cyose ariko kwisomera itangiza umuriro. Isaac agejeje gutabaza ntibamwumva, nanjeje guhaguruka yikubita hasi. Bituma ariko ari kugitana imeneka hasi maze iragenda inyayagira ahantu hose. Aho kanya telefone ya Isaac itangira gusana maze vibration yayo sunika buje byabyegeranye. Ubwo amarwe make bujirwa muri ariko yari yamenetse hasi birangira Sam apfuye. Ku rundi ruhande batwereka Peter abwira bagenzi be ko Isaac amaze gupfa. Batinze bose bahita batsa imodoka bajya kumureba bakigeraho Sam ahita abona cya kigabo gusa kuri ino nshuro aragikurikira akibaza nimba akizi ibintu biri kubabaho. Umugabo adatinze se abasobanura ko bose bagombaga gupfira muri akisida yo ku kiraro gusa kuko bacitse urupfu nawe rwagarutse kubahiga kandi ko rugomba kubatwara umwe kuri umwe. Umugabo yahise anababwira ko uburyo bwonyine bwo kwirinda urupfu ari ukwica umuntu bityo umuntu agapfa mu cyimbo cyawe nawe ukabaho imyaka uwo muntu yarashigaje kubaho. Nyuma y'aho umugabo yahise yigendera. Peter n'ubwoba bwinshi atangira kuvuga uburyo bose bagiye gupfa gusa Sam amubwira ko umwereko yagize ko yabashije gukiza Mori ko atapfuye. Peter n'agahinda kenshi yahise ababazwa n'uburyo Sam yahangayikishijwe no gukiza Mori wenyine maze umujinya umurenze ahita ahindukira arigendera gusa asiga abwiye Sam ko bose bagomba gupfa.
cyose batwereka Olivier ari kumwe na docteur yagiye kwivuza amaso, gusa mbere yuko docteur atangira kumuvura abona document zituzuye ahita asohoka ajya gushaka document zibura. Docteur akimara gusohoka amazi yari mu gikombe yasagwa muri prize, maze imashini yari icometse muri prize itangira gukora nabi bituma rizitwika amaso ya Olivier utari ufite uburyo yihambura. Ako kanya Sam na Sherry bahise baza bumva urusaku rwa Olivier uri gutabaza, bayatinze bose bahita birukanka ngo bajye kumufasha. Gusa bagifungura urugi bahura na Olivier batamwitwe kubera uburibwe, ako kanya ahita anyiraca mu idirishya bw'amahirwe abanza umutwe nawe ibye biba birangiriyeho. Muri iryo joro reka Sam ari kumwe na Mori, Sam aranje avumbura ko abantu bose bari gupfa nk'uko bapfuye bakurikirana ku kiraro. Habanje apa kandi hakurikiraho Isaac, nyuma Olivia, Sam ako kanya ahita avumbura ko hagezweho Nathan. Ku rundi ruhande twereka Nathan ari mu kazi ari gutekereza gushyira mu bikorwa amagambo ya Mukarage. Muri ako kanya ahita atangira gusetinga ibyuma amagara umugabo bazirana mu kazi bita Roy. Nyuma y'akanya Sam na Roy bari gushwana, urwuma ruremereye rwadukanya Roy. Roy arangije apfa mu cyimbo cya Nathan, Nathan wasagarana igihe cya Roy. Inshuti za Nathan zahise zihagera zisobanukiwe ibyo Nathan akoze. Sam nawe adatinze ahita ababwira ko yavumbuye ko bari gukurikirana nk'uko bapfiriye ku kiraro kandi ko bagomba gukurikiraho manage. Ako kanya manage yahise ahagera gusa bataragira icyo bamubwira yakirwa n'Ispani iguruka, nawe ihita imwica ako kanya. Twihuse batwereka Sam na Mori bari gusangira nyuma y'akazi. Muri ako kanya Peter ahita aza kubavangira atangira kubabwira story y'uburyo yari washakisha umuntu wamupfira mu cyimbo cye gusa bikaba byamunaniye kwica. Peter yahise atangira gushinja Sam amakosa yose, amubwira ko yaba atari urukundo rwamugize nk'impumyi aba yari yabashije gukiza bisi yose. Ku bw'iyo mpamvu Peter yahise akuramo imbunda ayitunga Mori, avuga ko ntacyo Mori yarushaga abandi bapfiriye ku kiraro. Sam adatinze yahise amujugunya ameza ajya guhisha Mori. Gusa nyuma y'akanya Peter avumbura Sam ariko agiye kumwica avumbura ko bose ari abagenzi ko ntacyo yaba yungutse. Peter yahise akubita Sam arasinzira, arangije aragenda agiye gufata Mori, afande ahita azaramwitambika birangira Peter yishe afande. Mori yahise asaba Peter ko yamureka kuko yari amaze kubona igitambo, gusa Peter amubwira ko amubonye yica bityo ko yazamushinja mu rukiko. Mu gusibanganya ibimenyetso Peter yahise yataka Mori, ako kanya Sam nawe wari umaze kubyuka ahita ajomba umushito Peter uhita umwica ako kanya. Sam yahise asigarana iminsi ya Peter n'iyafande yose hamwe, arangije ahita afata Sherry we barigendera. Nyuma y'ibyumweru bibiri batwereka Sam na Mori batega indege mu Bufaransa, maze Sam abona umusore bari gusohora mu ndege arimo avuga ko igiye guturika, gusa Sam ntiyabitindaho. Nyuma y'akanya indege ihagurutse, Sam na Mori babonye indege itangira kwaka. Sam ahita yibuka amagambo y'umusore basohoye mu ndege ahita amenya ko urupfu rwabazi. Ako kanya indege yahise iturika yica abari bayimo bose, maze Nathan wari uri mu kiro cy'umugabo yishe avumbura ko yari afite indwara y'ubwonko yari kumuhitana bidatinze. Nathan yahise amenya ko yishe umuntu utari ufite igihe cyo kubaho, gusa mu gihe nawe akiri kubitekerezaho moteri y'indege yaba Sam ihita izimugwa hejuru ihita imwica ako kanya.